Mukenke mwakabaho mwe. Ukinga hongera inyana ubwatsi, ukinga hongera inka mu zindi, ukinga. Tujinduba, ladies and gentlemen, amashyi menshi cyane, twakire MC Kandi na Musa. Iyo tugera kuri gahunda, twumvishe injyana n'ukinyanjyana, twumva ari byiza, twumva biryoshye, n'abatubeshya bakishima. Iyo tugenda kuri gahunda, twumva injyana n'umucinyanjyana. Twumva ari byiza, twumva biryoshye, n'abatubeshya. Vaya, vaya, vaya. Wababonye Abanyakigali? Ni umurenge w'i Kigali. Bo uyu ni umurenge w'Abanyakiri, ubundi Abanyakigali nibo binjira gutya ngiyo tujya ubundi mu cyaro si uko baba bameze. Twebwe tugira n'izo gutaha. Oya, ubundi mu cyaro hariya, twebwe ubundi iyo twajyaga gutaha mu cyaro. Ariko iyo uvuze mu cyaro, dutuye Induba, hari ikindi cyaro kibaho ubundi? Ubundi twebwe Induba ukuntu dukora. Twe tugira n'izo gutaha. Okay, vuba dukora ko gutaha, ubundi nako gutaha nikomesha ubundi buriya. Okay, twagiye. DJ wenda nashaka n'ikintu cy'ikijingo. DJ, shaka ikintu umere nk'umuntu usonnye gusa. Ukuntu Ukubite. bakubita ngo nko ku iringi ry'imodoka. We kandaho gusa nk'umuntu usomye. Okay, basi gutaha, gutaha, gutaha. Ako mana sha, urubwa ruratubera, urubwa ruratubera pe. Murakoze rero. Njye nitwe Musikandi. Nanjye nitwa Musa. Turi impanga. Mu rugo ni Induba. Rwose. Nuko. Hanyuma tuje nk'abanyeshuri nk'uko muri kubibona. Ubundi byakunda look iragaragara. Hari umunyeshuri wize neza n'uwize na, ariko ntabwo ari icyaha, ntabwo ari n'ikosa kwiga nabi. Ibibazo by'ibihe, ariko nta kundi, ni ukwihangana. Ase wenda nkusize hano ibintu wabyikorana? Urumva buriya habaho umukozi hakaba n'umukoresha, niyo mpamvu ibintu byose bikenera gusayidirana. Okay, ubundi urumva ku ishuri ni utuntu nyine twagiye tuba two kuza babyina kuriya, ni ibintu nyine abantu bagenda bakora bagiye batandukanye, sibyo? Uba usanga ku ishuri abantu bafite nyine utuntu twagiye tuberayo tw'udukuru tugenda tuvugirwayo cyane. Ubundi ibigo byose aho twiga, yaba primary cyangwa se segonderi, wasanga dufite abantu bagiye batandukanye. Hari abana bakundaga kuregana, abandi bagakunda gutoroka, akaba abana bavuga ngo bakunda gushitura abandi, nyine bagashitura nk'abakobwa, batanga amapasi. Batanga amapasi. Hakaba n'ibyareganaga cyane mu ishuri. Ah. Noneho njyewe hari igihe mba nibaza, Musa. Uba wibaza. Nawe nkakubaza. Nanjye nkibaza wa mugani. Ikibazo cyawe njye ndi kukubaza, nawe ukibaza. Okay, reka Ni njyewe ukubaza. Reka twibarize hamwe noneho. Turibaza ubundi nk'aba bajene bo muri showbiz, byakunda barize, ariko nabo bakagira ukuntu harimo ba bandi n'ubundi twavuze abareganaga, abari abashefu de classe bayoboye ibintu byose bigiye bitandukanye. Noneho njye nkibaza bo babagaho bate, cyane ko buri Umunyarwanda bivuga neza ngo ingeso ipfa nyirayapfuye. Bivuze ngo n'ubundi uko bakuze n'uko bata Uko nibo bameze babaye. uku nguku ni nako Ni abo baba ngabo. wenda babikoraga bya cyane, ariko niko bameze. Kuri ibintu mu nzira tugere mu kigo. Reka tugere mu kigo. Yego. Okay, twageze mu kigo. Buri kantu na buri nguni. Yego. Muze hano. Ejo mwasimbutse igipangu, yego? Narabahamagaye mwanga kunyitaba. Ubu muba mugira ngo mbakorere iki? Oya erega watubabarira, ariko ikibazo urumva waduhamagaye twenyine kandi hari umuntu wari nawe wari watorotse. N'ubundi naramubonye, ariko sinamumenye neza, nabonye arenga igipangu. Ninde mwari muri kumwe? Tukubeshye cyangwa tukubwize ukuri? Mumbwize ukuri, nkeneye ko mumbwize ukuri. Yeah. Noneho buri kantu na buri nguni bahagaze imbere ya animateri bagiye kumviza ukuri. Nagira ngo umenyeshe yuko animateri ko ari twebwe twatorotse igipangu ku wa kabiri ubwo twari dutorotse, ariko ntabwo twari turi twenyine, twari turi kumwe n'uwo bita Sabiyusi, niwe wasimbutse mbere. Twari tugiye kwishakira amandazi, ariko Sabiyusi we bivugwa yuko ngo yari agiye kwishakira umusu wa gege. Jesus! Buri kantu. Yego. We na mugenzi wawe mugende, ndaza abashakira igihano kibakwiye. Reka manze nakira abangaba bafite ibibazo by'amanota, baze barekarame bava aha ngaha. Mwinjire. We bakwitane? Banyita Robin Ngabo. Ako Robin Ngabo, ibibazo byawe buri munsi bihora bigaruka muri sosiyete. Ku ishuri buri gihe ufite ibibazo. Ejo bundi ntabwo ari wari uri hano, hari iminsi ishize. Ni mike. Ikibazo ufite ni ikihe? Njye mfite ikibazo, njye bampaye amanota makeya. Ariko Robin Ngabo, amanota, abandi bana ntabwo bameze neza? Hari ubwo birwabura na siyo mpamvu batsinda. Tom Close ntabwo atsinda neza. Ako nawe ni mate, nawe ntugakabye rwose. Tom Close waragiye uramukabiriza. Tom Close ntabwo ari umuntu wa danger, ni umuntu mwagiye mugakuririza mukamugira umuntu ukomeye, ariko Tom Close ntabwo ari umuntu wa danger. Rero nk'ejo bundi ngo yahawe igihembo cy'umuntu ngo witwaye neza ngo mu karere, mu kizamini cy'akarere twakoze, ariko ntabwo bamubwira ngo Tom Close ni umuntu wa danger. Ni umuntu mwakabirije mukagenda mukamukuririza, nta kintu yigeze akora. Buri gihe uhorana itiku. Ejo bundi ntabwo wari uhagarariye amakipe yo mu kigo? Ntabwo wari umuvugizi w'ikipe yo mu kigo? Ntabwo bakwirukanye izira ubugambo bwawe no kutitwara neza? Ntabwo bagiye bakagusimbuza Wasiri? Ubu se umaze iki? Ntabwo bagusimbuje Wasiri? Icyo uzi ni ukuvuga gusa. None nabo bakugiriye umuvugizi, nabo bakugiriye umunyamakuru w'imikino, urajya utangiye kuvugira ikigo ngo abanyeshuri barabiba. Niwe banga hano wenyine, niwe banga hano wenyine. Uyu mwana Jad, mbwira animatrice Tishi yaje hano. Naje. Animatrice. Karame. Uyu mwana ngo ni Robert Ngabo, ibintu byose aba afite amatiku, ngo bamwimye amanota, ngo baramwiba, ngo baramwiba. Uyu mwana niwe wibwa hano wenyine? Ejo bundi urabizi baramwirukanye, bamutuma umubyeyi aramuzana, bamwambuye inshingano zo kuvuga Oya. ikintu. Animate, wivunika, urakoze cyane. Uyu mwana ngo ni Robin Ngabo, aba ngaba iyo umuntu atabafatiranye nibo usanga batutse n'abayobozi b'abadiregiteri. Animatrice, tugende. Gasuku, soye chef de classe. Sigarana abanyeshuri bawe, usigare ubagira inama. Iri shuri ryarananiranye, délibération igiye guterana, iterana kuri mwebwe. Usigare uganiriza abanyeshuri bawe. Buriya njya mvuga ibintu mukavuga ngo Jesikizo wa mipango, ngo wenda ngira ibintu, ariko njye ndagira ngo mbabwire iki cyana ngo iki cyana bamaze kino kimaze kugera, iki cyana narakibwiye nti waretse kujya kurekarama kwa diregiteri, ibi bintu uko batabizamo bahubagurika. Ndakibwira ni wacyana we, ibi bintu uko batabizamo bahubagurika, wacyana we wagiye gake. Kandi buriya njyewe ndi shefu, wenda ni nanjye wanabivuze yego, ariko buriya iyo ngiye mbere yuko njya gutanga umuntu ndabanza nkamwitondera, nkabanza nkamuha ubwino. Kandi njyewe nguhaye ubwino mbuguha saa sita nimugoroba na mu gitondo. Ubwo rero iki cyana cyaragiye kirabyimba, ibintu byo kuvuga abantu, nanjye mba nagitanze, ariko nta bundi bugome nari mbikoranye. Ndi umuhungu w'Igikondo, niko dukora, niko twarezwe. We break, we crazy, we wolf, we better keep that mind. Ariko ntabwo ari we wenyine, ntabwo ari we wenyine, hari n'ikindi cyana kindi. Ejo bundi diregiteri yarakibonye kigiye, barakibaza ngo shefu wa classe ninde, kiravuga ngo ntabwo kinzi, kiri bamwita Ishkevin, we Ishkevin. Ariko nanjye nabyumva nyine, ntabwo yamenya, ni umuntu uri aho ngaho wambaye amabuye by'amapoketi utapfa kumenya, ntirirwa mu ishuri, ukavuga ati ntabwo yamenya nyine. Nk'umunyeshuri nawe wibaza aba yari ibintu by'ibidodo, yari yahaze n'akawunga, uvuga ati ubundi uyu muntu yamenya ate? Uretse mbereke ukuntu aba ahagaze, aba ahagaze gutya ngo yo uretse igiri ngo move move trapish move move. Murakoze cyane. Murakaza neza muri Samsung 250 ku gicumbi cy'amatelefone ya Samsung, iPhone ndetse n'ibikoresho bya elegitoronike byose. Muri Samsung 250, iyo uguze telefone ya Samsung wishyura make, andi ukayishyura mu byiciro. Hanyuma wagura iPhone ukishyuraho 40%, asigaye ukazayishyura uko uzagenda uyabona. Samsung 250 ni sure deal. Abakinga hongera inka mu bwatsi, abakinga hongera inka mu zindi. Abakinga hongera inka mu bwatsi, abakinga hongera.